Make. Umva nkubwire, chérie, niba muri bashiki ba shitani, ni ngewe umubyara. Yego nyine, turahangana. Ye, mwicare. Turahangana niba ari wowe ubyara shitani, tukaba abana Sawa. ba shitani. Noneho Sawa. reka zurebe. Sawa, mabeshu. Mabeshu nawe. Sawa. Nawe uri mabeshu. Ma. Hehe, hajya ngo murasenga, ngo muri abana beza kazi. Twebwe dufite amaraso aturuka hehe? Mu kirere. Urakaza neza ikuzimu, turakwakiriye mu mwuka wa Satani, kuko nawe ntiworoshye, natwe Ndi ntitworoshye. mushiki. Rya Yesu ntabwo wakwakirwa mu Mbese Rwanda. tugenda agahambirwa, ntakavuga Yesu keyorobeka. Nimba muri bashiki ba Satani, nanjye mbyara Satani. Hey! Wa. Nguhaye ikaze, amahoro y'Imana abane nawe. Ni njyewe uje kuguha ukuri kw'ibi bintu byose. Wihangane ko mbanje guseka. Iyi story ndetse yarakomeje, akenshi bamwe ntabwo murabibona. Iyi channel niyo channel y'ubwenge ushobora kuboneraho ibintu by'ibiganiro ndetse byiza, ndetse ukazanabibona byaravuzwe, kuko twebwe twigerera kuri terrain. Ngwaye ikaze, kora subscribe wowe, ndetse nawe utarayikora yikore, kuko uri umuntu w'umugabo. Mwese muri abantu b'abagabo, ndabakunda cyane. Rero nongera mbasuhuza, nanabaha ikaze hano kuri iyi channel yacu. Wowe ndetse n'uriya ndetse na runaka, twese turi umwe kandi turakunda. Ibyo tumaze kugeraho ni mwebwe mubitugejejeho, muri abantu b'agaciro, mukwiriye indabo disi we akomana. Mbibutsa neza yuko iyi channel ariyo channel yonyine ushobora gukora subscribe ukajya ubona ibiganiro bigenda neza kuri filimi Inzira y'Umusaraba. Ndakubwiza ukuri, filimi Inzira y'Umusaraba nta handi hantu wasanga ibiganiro byayo, ndetse ukazajya ubibona ari uko wabanje ubibonera hano. Njyewe nababwiye ko ari ukuza kubabonja, kuko mba nibereye kuri terrain, nza nkubwira ibintu byose nta na hamwe biciye ku ruhande. Gusa ntabwo mbikubwira byose, ariko abo tubanye akenshi na kenshi barabizi. Cyane cyane umuntu ureba videwo akayirangiza amenya byinshi. We akenshi baraza muri comment bakadushimira, abandi bakaza inbox. Inbox yacu tujya tuyitanga, ari twita WhatsApp yacu. Rero tubakunda ko rero ikinzanye ni ukubabwira uno muriro uri kwaka kwa Rugemana, nta kindi, kandi umuriro wakomeje. Ndabizi neza yuko ntago ndi bugtinde cyane, nta nubwo ndi bubatindire, kuko muri abantu b'agaciro. Mwihangane kuba mba narondogoye cyane, ni uko mbakunda babo. Nongera noneho mbifuriza umwaka mushya muhire. Kwa Rugema ni umuriro, kwa Rugema ni umuriro, fire fire. Amadayimoni cyangwa amashitani byahuye, ni fire fire. Muzane kizimyamwoto tuhazimye, kuko noneho hagiye kwaka. Ndetse ibyo mubonye ni bikeya. Nkanjye wigereye kuri terrain, hari ibyo nabonye. Reka nawe wa umuriro watse, umuriro watse, ndetse harimo n'amadayimoni bagiye gutangira kugenda bayabona kubera ibibi byabo. Ibyo ni byo mubwiye. Ubu bagiye gutangira kujya babona ibintu, ibiti, babonemo ibintu by'amadayimoni. Gusa nyine reka nze nkuramborera inkuru yose akomana inshwi. Ubundi ndakwikundira abambi. Wowe kora subscribe kugira dukomeze tubane, ufungure n'inzogera kugira ujye ubona ibiganiro byacu bya buri munsi, kuko tubaha ibiganiro byiza. Uve kuri twa duca ubundi uve ibyo nkubwira. Hari utwana twaje dushaka gutoba ibintu, bari kubitobanga, ariko nta handi ushobora gukura ibintu byizewe usibye hano. Story zacu rero ni ukuza icyo twita kubabonjesha, abenshi barabizi, njya mbahukura ko mwana. Rero ntabatindiye, nje kuri iyi fire yo kwa Ntuze iri kubera mu rugo rwo kwa Rugema. Biranakomeje, mu gihe hari n'indi nkuru ngiye kubaha mu kanya ijyanye n'uko Isimbi aho yaboreye, aho Isimbi yagiye, ndetse n'uwamutumye. Murabizi neza ko uwamutumye atari ababyeyi biwe, atari n'iki, ahubwo uwamutumye ndamubabwira mu kanya muri story ya mu kanya. Ni uko reka tubanze twikorere iyi ngiyi mbabwira, kuko sorry, ntago navuze yuko. Nzajya nza nkabaha agace kamwe ndetse akazakurikira kako, kuko mwese muba mubizi neza. Nimba mu rugo kwa runaka hahiye kwa Rugema, ubwo hari n'ibindi bintu biri buze kuhazimya, ariko kwa Rugema nta kuzima, ni fire fire, ni umuriro gusa. Kanyana we ameze neza nk'umuntu uri kumwe n'umubyeyi we, ariko se uno muriro si danger? Ni umuriro, muwitege. Icyo mbararikiye ni umuriro. We kora subscribe kugira ngo utazajya ucikanwa n'ibiganiro byacu, kuko uri umuntu w'agaciro, ndetse nawe utarayikora yikore, dukomeze tubone. Ushaka kutwandikira cyangwa igitekerezo, ushobora no kuba ufite impano zo gukina filimi. Hari abana bagiye gutangira gukina filimi, tukaguhuza nabo mugatangirana, mukazamurana. Watwandikira kuri iyi nimero: 0788975237, 0788975237, ukatwandikira tukaguhuza nabo uramutse uherereye i Kigali, mugatangira mugakora, kuko baratangira kuri 28 z'ukwa mbere gukina sinema nyarwanda. Kandi ni byiza yuko mugejejeho itangazo ryabo. Hari igitaramo kigiye kubera mu Bugesera kuri 18. Uramutse uhari, winjira ku muntu mukuru ni 700, ni muri mango, ni mu myembe, mu mbuto zabona rya nta gihombo. Umuntu mukuru ni 700, ku mwana ni amafaranga 5000. Urumva ni kuri mango si mukaba mwahageze. Turabakunda cyane. Dusubire mu kanya mu kindi kiganiro. Wa.